ndagusoje cyane kandi muhaye ikaze wo gukunda gukurikirana ibiganiro byacu ku Muvuduko TV. Nawe niba utarakora subscribe ikora aka kanya ubundi ujye ubona ibiganiro ndetse n'inkuru zigezweho, ukurikirane isi aho igeze ndetse udacikanwe n'amakuru yose agezweho. Kora subscribe aka kanya ubwire n'abandi bose bakore subscribe. Komeje bon twe turacyari babandi bitwa Umuvuduko TV on YouTube of course. Ibintu byose byagiye bigenda neza. Reka nsuza abantu bose batajya boga mu mutwe. Hanyuma turanga turavuga ngo umugabo umaze imyaka 40 utamesa mu mutwe yahishuye ibintu bikomeye Imana yagiye imubwira. Rero benshi muri twe iyo hashize iminsi 2 tutamesa mu mutwe dutangira kumva ubuzima butagenda neza ndetse bamwe bagatangira no kubura ibitotsi. Umugabo w'Umuhinde Sakal Dev Tuddu uyu nguyu ufite imyaka 63 atandukanye natwe kuko amaze imyaka 41 atamesa mu mutwe. Oh my god, what? Sakal rero afite umusatsi. Uyu rero ngo nubwo bimeze gutyo nta kibazo bimutera. Sakal afite umusatsi ureshya na metero 1 na santimetero 82. Oh my god. Avuka kandi atuye mu karere ka Umugabo muri leta ya Bihar ahangani mu Buhinde. Abaturanyi be bamuhimba Mahatma G nk'izina ry'icyubero kuko yashoboye ibyo abandi batashoboye. Hanyuma avuga ko Imana ariyo yamusanze imutegeka kutazongera kogosha umusatsi we, imutegeka no kureka inzoga. Twe turi Umuvuduko TV. Urumva rero muri Bibiliya niho hari Samson utarigeze yogosha umusatsi ariko umukobwa akamugamburuza. Twizere ko uyu mugabo w'Umuhinde Sakal Dev Tuddu we atazigera hashuka nyine. Reka nsuza abantu bose bagiye bashukwa n'abakobwa bagakora ibyo atateguye. What? Agira ati rero trade n'umugisha uva ku Mana. Uyu mugabo rero iyo agiye kuva mu rugo umusatsi arawukubiranya akagenda wikoreye kugira ngo utandura. Atabikoza atyo yagenda ukurura inyuma ye kuko ni muremure cyane. Hanyuma Sakal afite umugore witwa Rupia Devi, bafitanye abana 6 b'abakobwa, 3 b'abahungu na 3 b'abahungu. Urumva ko ari abana 9 rero akajyana n'abuzukuru 7. Urumva ko ari n'umusaza. Yakoze imyaka 31 mu ishami rishinzwe kwita ku mashyamba. Niyo mpamvu se yagize ishyamba ku mutwe. Yabwiye abanyamakuru ati kuba ntogosha umusatsi wanjye nkaba ntanawumesamo nta kibazo umugore wanjye abibonamo. Uyu mugabo rero ntabwo ari we ufite agahigo nko kugira umusatsi muremure ku isi kuko ako gahigo gafitwe n'umugore wo muri leta ya Florida muri leta zunze Amerika witwa Aisha. Ariko Amerika bite uduhigo twose ni mwebwe. Aisha Mandela rero w'imyaka 57 muri 2018 umusatsi we ufite uburebure bwa metero 34. Nk'amafoto muragenda muyibona uyu mugabo afite umusatsi muremure kwer. Hanyuma n'udukuru tunyana tubabwira dushekeje cyane. Hanyuma hari imbwa ngo yiyahuye nyuma yo kumenya ko sebuja yapfuye. Burya imbwa nazo buryo ziko zijya ziba utugabo we. Bisanzwe bizwi ko imbwa ari itungo agenda hemuka gusa byongeye gushimangirwa n'imbwa yahitwa Kanipur mu Buhinde. Reka nsuza abantu bari mu Buhinde, abantu bagiye biga mu Buhinde nka Brian Umaze, abantu bitwa nka Badiane. WhatsApp. Hanyuma yiyahuye rero nyuma yo kubona ko shebuja wayitoraguye nawe yapfuye. Iyi mbwa rero yasimbutse muri etage ahantu harehare cyane. Iyi mbwa yari itunzwe n'umuryango w'abadoktori 2, Dr. Anita Raj, umugore wa Dr. Rajkumar Sachan, yitabye Imana kuwa 5 w'icyumweru gishize azize indwara y'impyiko yari amaranye igihe. Ubwo umurambo wa nyakwigendera wari usanzwe mu rugo, iyi mbwa yagize agahinda kenshi itangira kumoka cyane mu buryo budasanzwe. Umuhungu wa shebuja ayijyana muri stock. Ubwo bari bagiye gushyingura iyi mbwa yasohotse muri iyo stock ijya kuri etage ya 4 hejuru, irasimbuka cyane igwa hasi hita ipfa. Se imbwa nayo wavuga ko yitabye Imana. Naho Dr. Rajkumar yatangarije ibinyamakuru byo mu Buhinde ko iyi mbwa umugore we yayitoraguye mu myaka 13 ishize. Dr. Anita yatoraguye iyi mbwa ku muhanda imeze nabi cyane, arayivura kuva ubwo itangira kuba umuryango we. So murumva rero ntago byoroshye mwa bantu mwe. Iyi mbwa rero ntabwo ikiriho, yamaze kupfa.
mu buzima, yamaze kuva mu buzima. Reka rero twizere ko mwe mumeze neza cyane. Urumva ko imbwa nazo hari ukuntu zijya zibigenza nyine ugasanga twari tubona imbwa zitandukanye zikora ibintu bitandukanye. Twe turi Umuvuduko TV, mwumvise ko ibintu byose birihuta. Imbwa zatenye zikwiyahura kubera ko abantu bazigiriye neza nabo bapfuye. Twari tubona ahubwo abantu bagiye biyahura kubera urukundo n'ibindi bitandukanye. So rero twizere ko namwe muzajya mugenda mugira neza, ariko nanone ntawakugira inama yo kwiyahura. Mureke imbwa ziyahure. Ciao.